Yesa shimwe abakurikiye kwiza Yesu TV tubaye kaze mu ijambo ry'Imana Imana bahe imigisha turabasuhuje mwese abadukurikiye ku isi yose ku migabane yose y'isi mwese Imana bahe imigisha tuzi ko muri benshi mudukurikiye haba muri Afurika haba i Burayi haba muri Aziya haba Canada haba Australia haba muri Amerika tuzi ko mudukunda muri benshi ubwo rero Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu tugiye kumva ijambo ry'Imana tudatinze reka nsaba umukozi w'Imana asenge Mwami Imana yacu turagushimye turagushima kurinda kwawe gukomeye turagushima kuri Imana nziza Imana idukunda urukundo rwinshi Imana itwitaho turagushima ko wabanye natwe mu minsi yose itambutse waraturinze ndetse warinze bene data Mana ibyo byose tubiguhereye icyubahiro urakoze kutugeza muri uyu mwanya mwiza w'ijambo ryawe uyu ni umwanya mwiza ni umwanya twubaha ni umwanya dukunda ni umwanya w'igiciro ni umwanya twishimira banza utweze udutunganye rero utwereze uyu murimo utubabare aho twakiraniwe hose amaraso yawe atweza dutunganye Mana utwishimire kugira ngo uyu murimo uduheshe umugisha Mana kubwo kwezwa n'amaraso yawe urakoze rero turaguhamagaye muri iki cyicaro ngwino ubane natwe abaye uvuga twebwe mwami tube ibikoresho wowe wivugire Mana kandi ijambo ryawe rigera rikura abantu naho ribashyira kubera ko ijambo ryawe nicyo ribereyeho niryo kutwungura niryo kuduteza indi ntambwe niryo kutuyobora ijambo ryawe nitabaza ry'ibirenge byacu reka iryaga kanya rigeraho ridukura naho ridushyitsa kandi icyubahiro cyose tugihaye wowe twebwe duce bugufi tube ibikoresho byawe ushyirwe hejuru kuri Imana byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen urakoze cyane gusenga amina tugiye kumva ijambo ry'Imana tuzi ko ibihugu bimwe na bimwe bifite ukuntu bikungahaye ku byo kurya ariko hakaba nanone ahandi usanga hari ikibazo cyo kubona ibyo kurya bihagije umunsi tugiye kubona ko Yesu ashobora guha abantu ibyo kurya batahinze batabiguze batikopesheje nta n'umuntu ubibazaniye mu rugo abatuye Yesu abasha kuguha ibyo kurya Yesu afite uburyo bwinshi bwo kuba yatunga abantu bwo kuba yabaha ibyo kurya ntibicwe n'inzara tugiye gusoma ijambo ry'Imana hano muri Yohana ibice bitandatu hanyuma twumve uko Yesu yabigenje kandi uko Yesu uko yahoze ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose afite ubushobozi butajya bunyeganyega afite imbaraga afite ubushobozi afite mbese ntajya aba muto uko yarakomeye cya gihe n'ubu niko akomeye ni Imana idahinduka rero tugiye kureba uko yabigenje hano hanyuma biguha icyizere ko n'uyu munsi mwene data ushobora kuba udafite icyo kurya uyu munsi ariko Yesu yaguha ibyo kurya ejo ushobora kubona ejo yenda nta byo kurya uzaba ufite ariko Yesu yaguha ibyo kurya by'ejo tugiye kubona ko Yesu ashobora gutunga abantu Yesu ashobora guha abantu ibyo kurya batari babifite kandi ntacyo bakoze kindi ahubwo mu bumana bwe akaguha ibyo kurya kandi ukarya ugahaga ukanasigaza turasoma ubutumwa bwiza kubwanditswe na Yohana igice ni cya gatandatu turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 15 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu ahaza abantu 5000 hanyuma y'ibyo Yesu ajya hakurya y'inyanja y'i Galilaya ariyo yitwa Tiberiya iteraniro ry'abantu benshi riramukurikira kuko babonye ibimenyetso yakoreye abarwayi Yesu azamuka umusozi yicara nayo n'abigishwa be ubwo Pasika iminsi mikuru y'Abayuda yendaga gusohora Yesu yubura amaso abonye abantu benshi baza aho ari abaza Filipo ati turagura hehe ibyo kurya ngo aba babone ibyo kurya icyatumye amubaza cyo yagira ngo amugerageze ubwo yari azi icyo ari bukore Filipo aramusubiza ati imitsima yagurwa idenariyo 200 ntiyabakwira nubwo umuntu yaryaho gato
umwe mu bigishwa be ari we Andreya mwene se wa Simoni Petero aramubwira ati hano hari umuhungu ufite imitsi mitanu y'ingano n'ife ebyiri ariko ibyo byamarira iki abantu bangana batya Yesu ati nimwicaze abantu aho hantu hari ubwatsi bwinshi nuko abagabo baricara bari nk'ibihumbi bitanu Yesu yenda ya mitsima arayishimira ayigabanya abicaye n'ifi nazo azigenza atyo nkuko bazishakaga bamaze guhaga abwira abigishwa be ati nimuteranye ubuvungukira busigaye hatagira ikintu gipfu busa bateranya barateranya uzuza intonga 12 z'ubuvungukira bwa ya mitsima 5 n'ingano ubwo abariye bashigaje abantu babonye ikimenyetso yakoze baravuga bati nukuri uyu niwe wa muhanuzi wari ukwiye kuza mu isi Yesu amenye yuko bagiye kuza kumufata ngo bamwimike arabiyifura asubira ku musozi wenyine twakira ijambo ry'Imana amen urakoze cyane gusoma usome neza aya magambo y'uyu munsi ni amagambo yerekana ko Yesu ashobora gutanga ibyo kurya amen Yesu afite byinshi akora mu buzima bwacu bwa buri munsi Yesu akiza abarwayi Yesu aha abantu akazi Yesu aha abantu mu modoka n'amazu Yesu aha abantu amashuri bakiga tugiye kureba hari n'ibindi byinshi akora Yesu tugiye kureba uyu munsi ko Yesu ashobora guhaza abantu kandi Yesu aguhaye ibyo kurya urahaga kuko umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu ngo ahaza abantu ibihumbi bitanu abagabo hatabaye abantu umutwe uravuga abantu ariko ariko n'abagore bari bahari n'abana ariko havuzwe abagabo ibyo ngibyo niko umuco w'icyo gihe wari umeze nkeka ko abagore n'abana aribo bari benshi niko mbikeka ariko abagabo nibo babazwe icyo bari n'icy'imana ngo hanyuma y'ibyo Yesu ajya hakurya y'inyanja y'i Galilaya niyo yitwa Tiberiya iteraniro ry'abantu benshi riramukurikira abantu babonaga Yesu agiye ahantu bakamwomeka icyaduha n'ubu abantu bagakurikira Yesu n'ubaje bakamukurikira n'ubundi kandi nta no gushidikanya ngirango aje abantu benshi bareka ibyo barimo akazi bakamwe bagahagarika bamwe bagahagarika abandi bareka nawe bo ariko mu buryo bw'umwuka narivuze icyaduha abantu n'ubundi bagakurikira Yesu kuko Yesu arafatika icyaduha n'ubundi tukamukurikira abantu benshi bakaza tugafatanya urugendo rwo kumukurikira icyo gihe byari mu buryo bamubonesha amaso yego ngetekereza yuko kwizera bishobora kuba bikomeye kurusha gukoresha amaso yego kuko kiriya gihe bumvaga ko ari Yesu uhise bakavuga bati uyu ni Yesu turi mu kubona bakamukurikira abandi bati turamwiboneye atambutse hano hepfo tubonye intumwa ze zimwe ngira bishobora kuba bitandukanye uko abantu duteye dushaka ibiboneka niyo mpamvu bavuga nti aramutse aje ubu bamwe bareka akazi abandi bareka amashuri abandi bareka ubucuruzi ubu ntabwo tubereka kuko kwizera gusa nk'ugoye abantu bataka ndeka akazi kanjye ngiye muri ibi by'imana ariko Yesu aramutse aje bakumva ko ari wuje gutya uretse ko Yesu yavuze ngo hahirwa abizera batabonye nk'ibyo wari uvuze nyine mu by'ukuri ntabwo dukeneye ko Yesu yenda tumubona n'amaso ngo tumwizere dukwiye kumwizera tutamubona n'amaso dukwiye kumukunda tutamubonesha amaso dukwiye kumukurikira tutamubonesha amaso dukwiye gukora umurimo w'Imana tutabona Yesu n'amaso yacu kuko Yesu nubwo tutabona n'amaso yacu arafatika Yesu arahari ni muzima atwihishuriye gutya twamubona n'amaso ariko nubwo atihishuye ngo tumubona n'amaso mu kwizera kwacu tuzi ko ahari tuzi n'ibyo akora n'ubu ngubu turi kumuvuga ari kumwe natwe
nubwo nta mukabakaba gutya ngo numwe mukoze bari kunzi ko ari hamwe hamwe natwe ari kumwe natwe hano hano muri studio ari kumwe natwe kandi namwe nawe ari kumwe nawe Yesu ari kumwe nawe uri kumvira ijambo Yesu ari kumwe nawe amina eh Yesu ntabwo ari kure yacu ntabwo ari kure yacu eh yenda icyo atakora none hano uko atatwishuriye gutya ariko tuzamubona igihe kimwe atumutse ku gicu aje kutujyana amena ariko ntacyo bitwaye no kutabona n'amaso uyu munsi umunsi muzamubona amena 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 kandi tuzabana nawe iteka ryose amena mwihangane muzamubona amaso ku maso iteka ryose amena atari uku bipa ahubwo uyu munsi mubona Nyaza bahe mesi simbizi kuko mwizuka nta gihe kibayo. Ntacyo. Ari no bango uzabona Yesu igihe cyose. Amina. Nta kuvuga ngo ese ngo ndamubona hehe. Ngo ndo bamukeneye ndo bamukumbuye oya. Tuzatiri kumwe nawe igihe cyose. Uzamubona. Kandi buri wese azamugiraho access. Amina. Buri wese azamubona amukoreho buri wese azamubona igihe cyose igihe cyose. Ariko ngo bumvise ko ngo aje ngo baramukurikira ariko kibabaje none hano nubwo harimo n'ibindi byiza ngo nuko ngo bamukurikiye ngo kubera ko babonye ibimenyetso ngo yakoreye abarwayi bamukurikiye kuko bibutse yuko ngo hari abarwayi yakijijwe bati natwe yenda dufite abarwayi reka tu barabafite abarwayi yenda ntawamenya murakavuga ati dufite umurwayi reka mujyane kuko ntubise ko yakijije abarwayi muri iyi minsi nange nkinze umurwayi wanjye cyangwa se ndakavuga bati mu by'ukuri yakijije abarwayi reka njye kureba ko ibyo bintu niba ari byo koko ndebe ko hari abandi barwayi yakize uyu munsi nabyo birashoboka ariko ntabwo ari bibi kuba baramukurikiye kubera ko hari ibyo bazi yakoze ntabwo ari asupe mbi ntabwo ari asupe mbi niyo mpamvu uze nti harimo ibyiza ariko gukurikira Yesu kubera ko yenda yatubuye imikati cyangwa se yakijije abarwayi ni byiza ariko byabwiza umukurikiye nubwo waba utarumvise ko hari n'imikati yatubuye kuko wizeye ko ashobora byose yego nawe wenda icyo utakibonye uyu munsi ariko ejo wabona n'ikindi kuko ntabwo atubura imikati gusa akiza n'abarwayi akora n'ibindi bitangaza azura n'abapfuye niyo mpamvu yose yavuze ngo hahirwa abizera batabonye kumukurikira kubera ko yakoze ibitangaza agakiza abarwayi ni byiza ariko ku muntu wizeye ku muntu ukijijwe si ngombwa ko bamubwira ko yenda hari abarwayi babanje gukira kugira ngo abone kumukurikira kuko ibyo ngibyo tuzi ko cyangwa se ngo agende agiye kumwigerageza nanjye ndebe da ndebe ibyo bintu bavuga ari byo nanjye ngiye kureba ndebe ko ari byo ariko nk'uko bivuze bipfa kuruta kuko hari n'abatamukurikiye kandi baza ko yakijije abarwayi hari n'abagenda bagiye kurebya bagira bagafatwa umwuka wera akabafata bakagira hari abantu bajya mu nsengero mu by'ukuri batagiye gukizwa ariko bagira bagakizwa ibyo byose gukurikira Yesu ni byiza nubwo wagira impamvu ntacyo bitwaye ni byiza kuko ikibino kutamukurikira ariko mukurikiye genda aguhe n'imikati nta kibazo basi ntacyo ariko mukurikiye Yesu azamuka umusozi yicara nayo n'abigishwa be ku musozi nyine Yesu azamuka umusozi Yesu yakundaga kuzamuka umusozi kuko burya mu mpinga y'umusozi haba hitaruye ahandi hantu icya mbere si umuntu wese uzamuka umusozi kuko harabwira ubutaka kuzamuka umusozi kandi koko ntiwazamuka umusozi udafite impamvu kujyanye kuko biranavuna ubwo kuzamuka umusozi Yesu yarabikundaga icya mbere harimo ikintu cya mbere navuga cyuko avuga ati njye ahantu hisanzuye ku mpinga y'umusozi aba ari hagari kuko hasi mu kibaya hari n'abantu bashobora kuza basakuza bavuye mu isoko n'abandi bashobora kuza batanashaka no kuba muri ibyo bintu bashobora kubipinga gusa no kubisuzugura ariko mu mpinga y'umusozi umuntu uzamuka aba yemeje kuko biragoye
ubwo babageze mu mpinga y'umusozi Yesu yabaga afite ahantu hanini ho kwicaza abantu akabigisha yabagomba no kubaha ibyo kurya akabibaha mu mpinga y'umusozi ikindi Yesu yabaga azi neza ko abantu bazamutse umusozi bafite impamvu yego bamaramaje kumwumva yego iyo nabazamukaga bavuga ati tujye kumuneka nabyo ntacyo yenda babaga barimo ntawamenya ariko byose babaga ari bake yego abenshi nabazaga baje kumwumva none se agashaka ahantu hagari ho kuvuga ijambo hagutse n'abantu bakumva ijambo ry'Imana ubwo ahageze ngo aricara nawe n'abigishwa bye muri iki gihe abakozi b'Imana benshi usanga bice mu ntebe z'ibyubahiro ntacyo bitwaye si bibi mu gihe nyine ubikoze z'uko nta intention zindi zo kwiyemera ufite ariko Yesu mu mpinga y'umusozi igenegeza ko ikintu yicayeho nk'ibuye urumva kuko nta ntebe bazamukanaga yenda mu byatsi nabyo byose ibuye ryabaga niyo ntebe mbona nziza yabaga abona aho ngaho yakwicaraho ibuye namugiranye intebe reba nk'iyi nicayeho nubwiranye n'ahantu Yesu yabaga yicaye ku ibuye ngombe ukuntu Yesu yakoze umurimo ukomeye guca bugufi ni Imana yicaye ku ibuye twe turavuga ijambo ry'Imana twicaye mu ntebe za foteyi akenshi ariko Yesu yakoraga umurimo w'Imana akenshi ku misozi yicaye ku ibuye mu byatsi ntabwo ari muri ofisi si no mu rusengero wenda urumvikana nyine si mu rusengero ahubwo ni ahantu ku musozi hari ibyatsi ariko noneho akicara ku ibuye urumva ko Yesu hari ibyo twamwigiraho byinshi kwicara ku ibuye ari Imana mu gihe twebwe twicara mu ntebe turi abantu nuko ubwo pasika iminsi mikuru y'abayuda yendaga gusohora Yesu yubura amaso muvuga ngo Yesu amaze kwicara aho ngaho n'abigishwa be kubura amaso n'ibyerekana ko ntabwo akubura amaso utarebaga hasi bitegereza ko ari mu gutekereza ibyo agiye kuvuga cyangwa se kuba yenda avugana na se mu ibanga ntawamenya ibyo byose yakoreshaga ubwenge noneho yubuye amaso abona abantu buzuye aho ngaho arababona yubura amaso abonye abantu benshi baza aho ari abona abantu bari mu kuza cyangwa ngo Yesu muri aka kanya akubone umusanga mu buryo bw'umwuka abone urimo kumushaka abone mu gushaka kumvira ijambo kuko iri jambo natwe ntabwo turarasa ku ntego natwe turi kuza dusangira ijambo nawe ngwino usangira ijambo ngwino wumve icyo Yesu ashaka kutubwira nonaha ngwisanga Yesu sanga iri jambo si ryacu twebwe hano iri jambo ni irya Yesu iri jambo ry'Imana ngwino usangira ijambo ngwino wumve icyo Yesu ashaka kuvuga Yesu yicaye mu kwibuye mu buryo bw'umwuka agutegereje kugira ngo akubwire ijambo ngo abonye abantu benshi baza aho ari ngo abaza Filipo ati turagura hehe ibyo kurya ngo babone ibyo barya urumva hari mu masaha nyine abantu badashonje ubwo Yesu aravuga ati reka mbaze Filipo amagambo akurikiyeho hano turabona impamvu Yesu yabajije Filipo ngo icyatumye amubaza atyo yagira ngo amugerageze ubwe ni Yesu nyine ubwe yari azi icyo ari bukore amina ntabwo ko mukanya ntabwo ko Yesu yari mu gutekereza kuko hano dushobora kuba dusa nk'abavumbuye icyo yatekerezaga kuko ngo ubwe Yesu ngo ubwe yari azi icyo ari bukore uvuga ngo mu gihe yari yunamye areba hasi yari mu gutekereza icyo ari bukore amina cyangwa ngo Yesu muri aka kanya aba yunamye atekereza icyo ari bugukorere mwene data haleluya ariko gutekerezaho iyo Yesu yunamye aba ari gupanga ikintu cyiza ku buzima bwawe aba ari kugutekerezaho
abari gutekereza ukuntu agiye kuguha igisubizo ku bibazo byawe iyo Yesu yunamye iyo Yesu yunamye abari kugushaka uburyo akuvana mu bigeragezo urimo iyo Yesu yunamye abari gutekereza uburyo yaguha ibyo kurya iyo Yesu yunamye abari gutekereza uburyo agiye kuvana mu buzima urimo akagushyira mu buzima bwiza kurushaho iyo Yesu yunamye abagutekerezaho iyo Yesu yunamye abafite gahunda nziza cyane yo gutekerezaho icyamago Yesu mwaka kanya yuname agutekerezaho ngo yubuye amaso abona abantu icyamago Yesu yubura amaso akubone mwene data Yesu yubura amaso akubone sinzi ibyifuzo ufite sinzi ibibazo ufite uko bingana icyamago Yesu yubura amaso akubone mwene data yubuye amaso abona abantu barashonje Yesu yubuye amaso none hari kubona ari kukubonaho iki mwene data nicyo ukeneye kuri Yesu ngo Yesu yubuye amaso abona abantu baje bamusanga ariko abona barashonje atekereza uburyo mbese yaramaze gutekereza deja yari yamenye imbere y'igihe icyo ari bukore ngo we ngo ubwe yarazi icyo ari bukore ku bwabo bantu baje bashonje basoza ijambo ry'Imana ko bashonje no mu nda burya Yesu ajya amenya ko dushonje mu nda akamenya ko dushonje no mu bugingo Yesu ajya abimenya byombi Yesu ajya amenya inzara zacu icyamago Yesu amenya inzara yawe ngo yubuye amaso icyamago Yesu yubura amaso none ntakurebe mu maso abone icyo ukeneye icyamago Yesu yubura amaso none abone icyo umukeneyeho mwene data icyamago Yesu yubura amaso Yesu we unamuka reba mwene data hariya reba icyo gukeneyeho ngo yubuye amaso abana barashonje yubuye amaso abana bakeneye kurya yubuye amaso avuga ati bagiye kumvira muri Imana ko bakeneye no kurya barashonje icyama ngo Yesu yubura amaso akurebe mwene data akurebe Yesu yubura amaso none mwene data nkwaturiyeho ko Yesu yubura amaso akamenya ibyawe Yesu yubura amaso amenye ibyo umukeneyeho Yesu yubura amaso yubuye amaso yubuye amaso amenye neza ko abantu bashonje iyo Yesu amenye ko abantu bashonje iyo Yesu amenye ikibazo cyawe ahita abona n'igisubizo kuko afite ibisubizo mu kiganza abari bakeneye ibyo kurya yabonye ko bashonje abona ko igisubizo cyabo ari uko babona ibyo kurya kubera ko afite n'ubushobozi tugiye kubona ko yakoze nyine mu bumana bwe abantu babasha kurya mwene data nta kibazo waba ufite na kimwe Yesu adafiteho igisubizo gusa Yesu ndasaba ngo yubure amaso akwitegereze akubone kubera ko uje umusanga akubone mubamusanga yubuye amaso ubone mubamushaka abona baje bamusanga amina baje bamusanga bimutera ubwuzu bwinshi n'impuhwe nyinshi zo gushaka igisubizo ku kibazo babonyemo yego kubera ko baje bamusanga ntabwo ari abantu batamekaga mu bishanga bagenda si abantu bari hakurya ku musozi wundi ahubwo abo Yesu yatekerejeho ni baje bamusanga amenya icyo bakeneye kuko baje bamusanga iyo baje basa yuje usanga Yesu yubura amaso akamenya icyo ukeneye mwene data icyama ngo uze usanga Yesu niwo murimo wawe ibindi bimurekere yego musange ibindi bimurekere kuko kubura amaso akakureba ahita amenya ibyawe byose amina ntabwo Yesu akeneye kubaza umuntu ngo ariko uyu muntu ujye usanga akeneye iki arabizi yuje umusanga ahita amenya icyo ushaka icyo ukeneye amena ngo icyatumye amubaza atyo ubwo nyine abazaga Filipo icyatumye amubaza atyo yagira ngo mugerageze ubwe yarazi icyo ari bukore Filipo aramusubiza ati imitsima yagurwa idenariyo 200 ntiyabakwira nubwo umuntu yaryaho gato ni ibitekerezo nyine by'umuntu agiye mu mibare abantu 5 cyangwa hafi 10 buriya kuko 5 n'abagabo urumva bari benshi noneho icyo yahise atekereza yatekereje mu mufuka wabo ikirimo imitsima yagurwa idenariyo 200 ntiyabakwira bari bafite idenariyo 200 gusa nubwo umuntu yaryaho gato uyahita atekereza ku mibare y'amafaranga asanga make kandi asanga aba bantu n'ibifu byabo bati nubwo barya gato ntibahage ariko nabwo ntibibakwira nabwo ako gato ntabwo kagera kuri buri wese
domo imibare yacu itandukanye itandukanye n'imibare y'Imana Yesu mwami wijya mu madenariyo wijya mu madorari wijya mu manyarwanda wijya mu mufuka wawe wijya mu byo ufite wijya mu kwisahano uri buryo kurabingana cyangwa amafaranga ufite bahesha ibyo ngibyo matematike kumana imibare yacu kumana nta nta gaciro ufite ngumwe mu bigishwa be niwe Andrea mwene se wa Simone ngo aramubwira ati Mwene sawa Simone Petero. Mwana mungu gila ti, hano haru muhungu. Gwela azanyi hulu zizawe, ayoko, dana ifite akabazo. Chibazo da. Hano haru muhungu, ufiti mitzime tano, yingano, ni ifi ebjiri. Gwela kose, ibyo byamara icy'abantu bangana batya niyo twagura ibi uwaje kubicuruza niba afite se niyo twabigura hano umuhungu ufite imitsi mitanu y'ingano n'ife ebyiri ariko ibyo byamarira iki abantu bangana batya ariko aya magambo nubwo harimo yenda kukwizera guke umuntu yabivugaho nabyo ariko hari ukuntu umuntu burya avuga ibintu hakaba n'ibindi asigaranye mu mutima atavuze uyu mwene se wa Andrea mwene se wa Simone wavuze amagambo nyine ati hano hari umuhungu ufite imitsi mitanu itanu ingana n'ife ebyiri ngo ariko byamariye icy'abantu bangana batya nubwo yavuze afite gushidikanya ariko avuga ati uyu Yesu uko muzi reka mvuge ibintu uko mbona bidashoboka ariko nibura abimenye kuko nzi ko namenya ko hari imitsima itanu n'ifi ebyiri nkurikije ukuntu nzi Yesu ubona seje waba nabibyaje igitangaza kuko hari ukuntu umuntu avuga ibintu ariko umutima usigaranye ibindi intekereza ko uyu muntu wavuze ko hari umuhungu ufite imitsi mitanu n'ife ebyiri muri we harimo akantu intekereza ko kasigayemo kabati ibi bintu reka tubivuge byose tumenyeshe Yesu ko hari igihari kuko niba hari imitsi mitanu n'ife ebyiri kuko nta mu buryo bw'imibare nta kintu gifatika kirimo ariko Yesu nitumubwira amenye ko ibyo bintu bihari kuko uko muzi wabona ibyaje ikintu kinini ibyaje umusaruro kubera ko urumva ko bamwe ngo bari bamukurikiye kubera ibimenyetso yakoze ibyo bimenyetso icyo kintu kiri muri bo ko bari kumwe n'umuntu udasanzwe kuko uyu Andrea mwene se wa Simone wavuze aya magambo yari afite n'akantu ko kwizera yuko Yesu namenya ko hari ifi eshanu n'ife ebyiri imitsima itanu n'ife ebyiri Yesu ari byaza umusaruro harimo akantu ko kwizera kari karimo kuko ari umuntu utizeye Yesu ko ari icyo ashoboye hano bari kwirirwa avuga ko ari imitsima itanu n'ife ebyiri ariko atese ndirwa mbivugira iki n'ubundi ko ntacyo yabikoraho kindi kuko yabivuze yazi ko Yesu ari ikintu yabikoraho kubera ko uyu muhungu yari afite kwizera kubera ko urabona Filipo we yamaze gusobanura ati mu by'ukuri mu madenari yo 200 dufite niyo twayagura imigati wenda umuntu akajyaho gato n'abundi ntibayibugire ntibikwira ndetse ibyo ngibyo yaravuze nibyo binini kuruta ibyo uyunguyu yavuze kuko uyunguyu wahise anatangwa ngo Yesu ataranasubiza ahita ati nyamara hano hari umuhungu ufite imigati itanu n'amafi abiri arahari uvuga harimo ukuri yahise atangwa ngo aravuga kandi yavuga ati ubwo Yesu ntacyo avuze kuri aya madenariyo 200 reka mvuge ko hari n'indi alternative yindi hari ubundi buryo bundi none bushoboka ko hari n'imitsima itanu n'ife ebyiri nabyo mbivuge Yesu abone ko ibi byombi bimenye
No mwuka imana warumwespiriye. Mwuka imana warumwespiriye. Witabivuga kukanyi. Chufuze ni chorgozi. Aya magambo yavuga nye ikintu cy'ukwizera. Cy'ukwizera. Harimo umwuka w'Imana umuhata kubivuga. Ngira icyo avuga. Harimo hari ikintu wavuga. Hari inspiration. Yes. Hari ikintu wavuga kigafasha abantu benshi. Eh. Bese hari ukuntu haba ari ikibazo. Ubereza agashaka kubyo agira mu contribution. Ubuye akantu k'umuganda atanga mu kibazo. Ikibazo kibaye. Ntabyo nshoboye yewe ndere ariko. Ariko hari cyo nabwo. Ariko Yesu ko deja hano hari amafatano nife byiri nge ntacyo bishoboye ariko nibura bimenye kuko nkwigije ko muzi ashobora kubibyaza ikintu reka ndabyo mbivuge byo madena rero ko arivuze Yesu ntacyo bivuzeho ariko ikavuga ko ari nifi urumva ko yafite kwizera Yesu ko hari ikintu yakora ariko ikintu kirimo nacyo Yesu ati mwicaza abantu akimara kubyumva akimara kubyumva Yesu amaze kubyumva ko hari hari imitsi mitanu nifi mwicaza abantu ariko kuba ati ibya mbere bya Filipo bya madenariyo n'iki okay ati wowe ndire byuvuze andire wowe byuvuze mwicaza abantu deja ndabona uvuze ibintu bifatika deja mwicaza abantu kuko uvuze ibintu byerekana ko hari akantu gato naheraho nkakora igitangaza mufite imitsi mitanu n'ife byiri mwicaza abantu rero mwicaza abantu ubwo mwicaza abantu rero ahangaha ndashaka kubivugaho ikintu mwicaza abantu Yesu akunda gahunda Yesu ntakora mu kajagari ntakora mu bintu by'akavuyo Yesu ntashimishwa no guha abantu bajagaraye bari guhirikana babyigana abakuru bakandagira abana bamwe bavunika amaguru abandi bagira gute abandi basunikana ishonje cyane Yesu ntakunda akavuyo ntashaka ko hafata abanyembaraga ntashaka ko habanze abafite ibigango bahiri kutwana tugwe nk'ariya abagore bakubita imigero urumva Yesu agira gahunda mwicare mwicaza abantu abantu ni mwicare abazi batuza nta kubyigana mwese birabageraho nta kubyigana uburyo kwa Yesu nta kubyigana kwa oya nta mubyigana kwa Yesu wibyigana nabo musenga nango mubyigana mupfa ibintu oya hari gahunda kwa Yesu hari gahunda buri wese afite ibye mwibyigana mwigira ibyo murwanira mwitanguranwa imyanya iri muri paruwasi mwibyigana buri wese niyicare muri paruwasi mwibyigana buri wese afite umwanya ushobora gufata ibyawe n'iby'abandi undi yakona afite umwanya we uzabona uzaba pasi uzaba umushumba azawubona atabyiganye mwibyigana buri wese azajya abona umwanya we buri wese nagume mu mwanya we icara mu mwanya wawe mwibyigana imigisha yaje koko mwibyigana mwirwanira ibyo bintu ayo mafaranga arimo kuboneka mu itorero mwibyigana mwibyigana ayo mazu yuzuye mugomba kujya gukoreramo agiye kuboneka za ofise abantu bicaremo buri wese afite biro ye afite ofise ye mwibyigana buri wese azicara muri ofise ye inzu iruzuye koko nziza cyane nini cyane z'abakozi b'itorero benshi imirimo muzanahembwa neza ariko mwicare mwibyigana kuko nimubyigana mwisunikana nimubyigana muraba mwisha ibintu byinshi mwibyigana Yesu ati nimwicaze abantu aho hantu hari ubwatsi bwinshi nuko abagabo baricara bariho ibihumbi bitanu niyo bazavuga abagabo ibihumbi bitanu ibyo byose ubwo hari n'abadamu hari n'abana bo ntabwo bavuze ko umubare wabo ntabwo babarwaga muri iki gihe habarwaga gusa abagabo umwe abagabo baricara ariko ubundi abagabo bicaye nubwo hatavuzwe abagore n'abana abagabo iyo bicaye ubundi bafite n'ibigango bamaze kwicara abandi babagira intege nkeya nk'abana nta kibazo kinini baba banagifite kuko abagabo bafite ibigango bamaze kwicara abagira intege nkeya reka tubite gutyo yenda abadamu n'abana bari borohewe nabo kubona uko bicara abagabo bamaze kwicara Yesu yahereye ku bagabo impamvu yahereye ku bagabo ubwo ni ukuvuga ko n'ubundi mu byo tuba tuvuga no mu murimo w'imana buriya Yesu abanza kwicaza abo ariko bagwita abagabo donka abagabo nimwe waze mwicara
abagabo banze mwicare babandi bo hasi yanyu nabo baraza kwicara ariko nimuticara mbere biragoranye kuko ukiye umuntu azakubwira ngo igirayo bizaba bigoye ariko Yesu arabanza bicaze mwa bagabo mwe niko byagumye kugenda ubundi kandi Yesu ajya bicaza Yesu ajya bicaza mwa bagabo mwe Yesu ajya bicaza bari nko bibitanu ngo Yesu yenda ya imitsima arayishimira ayigabanya bicaye ifi nazo abigenza atyo nk'uko bazishakaga urumva nk'uko umuntu yashaka kurya mbega ibiryo biryoshye mbega byinshi kugaburirwa na Yesu urumva bisa gute umutsima Yesu akwihereye umutsima uvuye mu biganza bya Yesu n'ifi ivuye mu biganza byose no guhaga gusa uburyohe niba umuntu wariye kuri iyo fi y'icyo gihe ni umutsima niba ko batabyibagiwe ntabwo babyibagiwe ariko ntutuge tubirya ntutuge turya imitsima iyo saduha tukarya n'amafi iyo saduha n'ubu turacyarya turabirya nawe kandi wabirya ariko kugira ngo ubirye ngo uza usanga Yesu noneho Yesu yakubura amaso akakubona akaguha umutsima uramaze kwicara gahunda nyine ukajya muri gahunda iyo ugeze kuri Yesu hatangira gahunda ntabwo ibiryo uhagaze iyo ugeze kuri Yesu uricara ukemera akakubwira ukemera akakuyobora uko bigenda ubundi akaguhaza hasi akaguhaza iyo wemeye ariko ubundi kuhaga mwabyiganye bimaze iki nibyo ni bibi kuruta mbese icyiza ni uguhaga utabyiganye n'abantu ibyiza ni uguhaga biri muri gahunda muhage biri muri gahunda y'Imana mwibyigana bagabo nimwicare bagabo nimwebwe mugomba kubaza kwicara mwabaza kwicara abana n'abadamu nk'abagabo mwe mwaje mwicare nk'abagabo mwe n'abadamu nabo bafite n'abana yenda mu ntoki nawe bicare asi Yesu abahe murye buri wese ahage kwa Yesu ntabwo ducuranwa kuko Yesu azi ibyaguhaza nubwo tubona ko bose bahaze byose umwana wahaze ntabwo yahaze ibigana n'iby'umugabo yariye ngo ahage umwana yahaze bitewe n'igifu cye ko kingana nyine n'umugabo nawe ahaga nk'uko igifu cye kingana bose barahaga ntabwo bahaze ibingana kuko yose yarahaze buri wese Yesu ahaze ibifu byacu nabo bantu barya kimwe ngo bamaze guhaga abwira abigishwa bati nimuteranye ubuvungukira busigaye hatagira ikintu gipfa ubusa adashaka kubavuga rero gatoya abenshi muri kumva ijambo ry'Imana nonaha cyangwa se yenda mwese cyangwa se we mwene data ku buryo bw'umwihariko wagiye kwigaburo burya turya umutsima usobanura umubiri wa Yesu kwigaburo tunywa divayi isobanura amaraso ya Yesu urubuga ngo kwigaburo turya umutsima wa Yesu tukanywa amaraso ye tukanywana na Yesu tugasangira tukarya ku mubiri we burya umubiri we turawurya mu buryo bw'umwuka ahangaha Yesu yavuze ati mumaze kuguhaga koko ariko hari ibyasagutse hari ubuvungukira bwasagutse bibiri ivuga ubuvungukira ntabwo ivuga ko hasagutse imitsima cyangwa se imikati bibiri iri kuvuga ko hasagutse ubuvungukira ariko ngo bwinshi turaza kubona uko bwanganaga none Yesu aravuga ati ikintu mwabigishwa mugiye guhita mukurikizaho muteranye ubuvungukira bwose mubwiyegeranye rwose ntagira agapfa ubusa n'akamwe impamvu ni iyihe rero iyo haje mu mutsima noneho ankora witangiwe na Yesu iyo haje mu mutsima mu buryo bw'umwuka bivuga umubiri wa Kristo Yesu umubiri we ufite agaciro kenshi cyane kuko nta kamanyo k'umubiri we gakwiye gutakara ngo gapfa ubusa kagwe nk'ariya abantu baza kubakandagira oya umubiri wa Yesu urahenze cyane Yesu yemeye ko bawushenjagura ku musaraba
bawutera imisumari bawutera amacumu bagira gute ariko ufite agaciro gahambaye ku bigo n'akamanyu kawo ntabwo Yesu yemera ko gatakara hasi ngo kagende kagwe mu byatsi nta kamanyu k'umubiri wa Yesu kagomba gusigara mu byatsi hariya ku musozi Yesu yavuze ko bateranya bavumukira bwose kugira ngo aduhe isura y'ibintu duha agaciro umubiri we guha agaciro umubiri wa Yesu ni uguha agaciro Yesu ubwe ntabwo umubiri wa Yesu wagomba kugira akabazo na gatoya ngo hagira akantu gato kawo gatakara hasi ngo kazimirire aho ngaho mu byatsi mwene data urasabwa guha agaciro umubiri wa Yesu urasabwa guha agaciro Yesu ubwe n'ubuvungukira bw'umubiri wa Yesu n'ubuvungukira bw'umutsima Yesu yatubuye bugomba kwegeranywa mwegeranye ubuvungukira busigaye hatagira ikintu gipfa ubusa nkuba yarabisobanuye hatagira ikintu gipfa ubusa kuko Yesu Yesu araha agaciro umukati yatubuye Yesu araha agaciro imikati yatubuye imikati isobanura umubiri we imikati yatubuwe na Yesu umubiri wa Yesu ufite agaciro n'akamanyu gatoya ntabwo kagwa hasi oya batoragure begeranye bashyire hamwe nuko tujye kubona uko byageze rero kandi ukiraho uvuze umubiri wa Kristo nibyo ariko tubijyanye no mu bundi buryo nanone mu byukuri imigisha Yesu atanga ntabigomba gupfusa cyangwa se abantu bifata uko bishaje kuko abikorana umutima ukunze kandi abikora mu byukuri kugira ngo bihabwe agaciro hari abantu bahabwa imigisha n'Imana barayifusha bakayipfusha ubusa bibabaza Yesu cyane yabona imigisha yaguhaye ipfusha ubusa biramubabaza cyane yabona uri gupfusha ubusa ibyo yaguhaye biramubabaza yabona imigisha yaguhaye mu byukuri utayiha agaciro ahubwo ukayipfusha ubusa kandi mu byukuri hari abandi ku ruhande banabikeneyeho wagafashije ahubwo ukabipfusha ubusa biramubabaza cyane iyo migisha Yesu yaguhaye teretsemo ntabwo ariyo gukinamo nta nubwo ariyo guta hasi kuko ku ruhande hari abandi bateze ibiganza batarayibona harakomeye nyine data hagaciro imigisha Yesu aguha amafaranga Yesu yaguhaye cyangwa gupfusha ubusa yegura inzoga bigana mu ndaya uyajyana mu bintu bidahesha Imana icyubahiro amafaranga Yesu aguha ibyo Yesu aguha ntabwo urumva ibyo Yesu ari byo gutahazi ntabwo ari byo gukandagira ibyo Yesu yaguhaye byose biha agaciro hari abandi batabifite bashyiri ku mavi bari kwingenza Imana nanjye mpa imikati ariko hari abari gusaba imikati uyu munsi noneho uvugukira uri mu kubona ubundi ari undi kuko abandi bayibuze iyo mikati iyo mikati yo mu kurya ugasagura ukagira gute abandi bari ku isi sengera bari ku mavi bari kwinginga Imana ngo Mana nanjye nk'umukati Mana nanjye nk'umukati uri mu kwishota wijugunya kubiboneye abantu bari ku mavi bati Mana ndi umukati agaciro imigisha Imana yaguhaye wipfusha ubusa ibyo Imana yaguhaye abo Imana yahaye igihugu mwipfusha ubusa igihugu Imana yabahaye abo Imana yahaye akazi mwipfusha ubusa akazi Imana yabahaye abo Imana yahaye umurimo wayo mwipfusha ubusa umurimo wayo Imana yabahaye ibyo Imana yabahaye mwene data Imana yaguhaye urugo rwiza ipfusha ubusa urusenya Imana yaguhaye Imana yaguhaye imigisha Imana yaguhaye abana Imana yaguhaye abana Imana yaguhaye umudamu umufate neza Imana yaguhaye umugabo umufate neza abantu bari kumva basenga Mana mpa umugabo Mana mpa umudamu Mana wowe uri kumutuka wowe mu kubitisha kugira Imana uri kubitisha wabantu bari mugusaba ati Mana nanjye mpa umugore rwose mpa umudamu wowe kubitisha oya wimukwita urushyi wa mudamu ubaho umugabo wawe abandi bakavuga ati Mana muhe umugabo Mana hari abakobwa bari ku mavi abakobwa barimo kwinyiga Imana Mana duhe umugabo Mana duhe umugabo wowe kutuka umugabo wawe uri kumusuzugura uri gupanga divorce uri mukugira abandi bari kwinyiga bari ku mavi bati Mana hagaciro imigisha Imana yaguhaye yego nta kigomba gupfa ubusa sinze icyo Imana yaguhaye muri iyi minsi ntabwo nzi imigisha Imana yaguteretsemo muri iyi minsi wicayemo ntabwo nzi umunezero Yesu yagushyizemo muri iyi minsi ntabwo nzi ibisubizo wicayemo muri iyi minsi kandi wowe wabonye bivuye mu masengesho wowe wabonye wafashe ibihe byo gusenga no kwinginga
noneho akaba dusaba ngo nimba ha mugahaga nimba ha ibihagije nimba ha ibikeneye byose mwari mukeneye nyaboneka ntimuzapfusha ubusa uzirinde ibyo zambahaye uyu munsi ndikuvugana nawe mwene data sinzi ahugeze niba uri kuza usanga Yesu umura Yesu yubu ya maso ari kukureba kugira ngo aguhe ibyo ukeneye kandi abiguhe koko mu izina rya Yesu Yesu aguhe ibyo ukeneye mu izina rya Yesu nonaha Yesu yubu ya maso yakubonye uraje aguhe ibyo ukeneye namara kubiguha ubifate neza ubikoreshe neza ntubipfushe ubusa kuko hari abandi batarabibona bari ku mavi babikeneye wowe ufite amahirwe yo kuba uri mu migisha uyu munsi ukaba uri mu bisubizo uyu munsi fateje amaboko yombi ibyo Yesu yaguhaye cyangwa yaguhaye ubifate neza we kwipfusha ubusa Imana itugire neza amina amina ijambo riramfashije ririmo amasomo meza atwigisha ijambo ry'Imana ni ryiza ijambo ry'Imana ni ryiza kandi ijambo ry'Imana rirakenewe rirakenewe hahirwa afite inzara n'inyota byo kumva ijambo ry'Imana abo bari nabo nyine Yesu abona ko bari kumusanga mwene data niba ukunda ijambo ry'Imana ukaba ufite inzara n'inyota byo kumva ijambo ry'Imana rikaba ari kunezeza rikaba ari kuryohera nawe uri mu mubare wabo Yesu ari kubona bamusanga kandi arubura amaso arakubona kandi araguha umugisha Imana ishimwe reka dusenge Mana turagushimye turagushimira ijambo ryiza utubwiye kuko ijambo ni wowe urivuze kandi bari rizigishye ijambo ryawe rizira igihe ntabwo rimanukira ubusa haba hari impamvu nk'uko imvura igwa igatusa ubutaka ijambo ryawe niko rimanuka rigahaza imitima ya benshi bakagira icyo bakuramo iri jambo ryawe rero ni ryiza kandi riduhe kugusanga riduhe kugushaka uvuze ko gushaka n'umwete bazakubona ijambo ridutere kugushaka Mana kuko uraboneka kandi iyo ubonetse Mana ukora byiza iyo ubonetse uraduhaza Mana ushimwe cyane uraduhaza bagushakura bahaza kandi bahaza ibyiza Mana ushimwe uratuburiye ngo numara kuduhaza ntitukapfushe ubusa eh kuko hari abandi bakiri ku mavi bagitaka Mana uratwigishije kandi urakoze uduhe kuzirikana ijambo ryawe no kurishyira mu bikorwa uduhe kugushakana umwete uduhe kwakira imigisha yawe uturinde kuyipfusha ubusa Mana mutanga bugingo kubera ko uri Imana Imana kandi urakomeye kandi ukora ibyiza gusa iri jambo rero rishora imizi mu mitima ya benshi benshi bunguke kandi bafata ingamba zo gushyira mu bikorwa ibyo uvuze kandi icyubahiro gikomeze kubica bihe byose bisajya mu izina rya Yesu amen amen Yesu abahe imigisha bene data amen mu izina rya Yesu amen amen, amen.